ngo mwebwe nzabacira urubanza ruruturwa abandi. Hanyuma ndabwira abavugabutumwa bagenzi banjye nanjye nibwira nihereyeho kuko mu bantu bazajya mu rubanza ntago ruzarobanura ndakurahiye. Urubanza umuntu wese ruramureba, umuntu gusa urubanza rutareba n'umuntu abakurikiranye Kwizera Yesu TV, abakunzi b'ijambo ry'Imana, amahoro y'Imana nabe muri mwe. Turabashuhuje cyane rero abari mu bihugu byinshi bitandukanye by'amahanga. Turabashuhuje mu izina rya Yesu Kristo w'i Nazareti. Turasuhuza abantu mwese aho muteraniye. Ndabizi ko mudukurikirana muri benshi, mujya muduhamagara mukabitubwira. Ubu abakunzi b'ubutumwa ndimo ndatanga hano kuri Kwizera Yesu TV, ngeze kuri episode ya 11, ubutumwa bwitwa abantu birengagiza urubanza ruzaba ku munsi w'imperuka. Bivuga ngo nago dukuye kubwirengagiza, kwirengagiza ko urubanza ruzaza. Hanyuma rero ndabanza kubasuhuza cyane rero amahoro y'Imana nabe muri mwe mwese. Turasuhuza abantu bashinzwe umutekano hano muri hose, mufite akazi gakomeye. Turasuhuza abaganga, n'ukuri turasuhuza abaganga, abaganga n'abantu bashinzwe umutekano, n'abantu mufite akazi kenshi kandi kumugisha ndetse n'umumaro. Burya abantu bacunga ubuzima bw'abantu, abantu bacunga ubuzima bw'abantu bifuza ko buba bwiza, n'ukuri muba muri beza. Hanyuma iya mahoro ku mbaraga mukoresha ishyireho n'imbaraga zayo, ku ntwaro mufite Imana ibashyirireho izayo, ndetse no ku bwenge mufite yongereho ubwayo. Imana muri make ibaha umusada kandi ibahe n'inkunga. Turasuhuza abaganga bari mu ahantu mu bitaro bitandukanye, abakorera ku muhima, abari muri CHIK, abari Faisari, n'abari mu bindi bihugu ntamenye uko hitwa. N'ukuri mwakoze akazi gakomeye kandi karakomeje tukiri muri ubu buzima. Ariko iya mahoro yitibagirwa imirimo namwe izabagororere kandi izabahembe, irusheho no kuba hano ku mavuta y'umwuka wera. Imana rero turayishimiye, nishimwe ko iduhaye uyu munsi, nishimwe ko ikiturinzi. Burya rero kuba umuntu agihumeka bifite umumaro, kuko naho waba warazahaye ufite amahirwe yo kuzahuka, naho waba uri mu makosa ufite amahirwe yo kuyavamo, naho waba uri umunyamafuti ufite amahirwe yo kuyareka, naho waba urwaye ufite amahirwe yo gukira, naho waba uri mu ntambara ufite amahirwe yuko zizashira. Kuba Imana iduhaye iminsi yo kubaho ntabwo biduhimye, n'ukuri ntuzigere wisabira no gupfa. Iyo Imana ikurindishije imbaraga zayo bifite umushinga izagukoramo, hanyuma nimufashe twese duhe Imana yacu icyubahiro kubw'ineza yayo yatugire, tukaba turi amahoro. Kandi n'abafite amakuba n'ibyago, ntabwo ibiganza by'Uwiteka, ntabwo ukuboko k'Uwiteka yaguhinnye, ijisho rye ntabwo rihumirije, kandi imbaraga ze ziracyarwana. Nimuhumure, n'umurwanyi kandi n'umuneshi. Hanyuma rero Imana y'amahoro nibaho umugisha. Ndifuza yuko dutanga ubu butumwa, ariko tukabanza gusoma ijambo ry'Imana rijyanye n'ubu butumwa. Nabasobanuriye cyane ko ubutumwa ndi kubaha nuko nifuje ko bugera kuri Kwizera Yesu TV, kuko nagiye mbutanga mu ntara zitandukanye zo muri iki gihugu cy'u Rwanda, nabutanze mu maparuwase no mu midugudu, mbumaranye imyaka myinshi. Nifuje rero kubutanga no kuri Kwizera Yesu TV kugira ngo n'abari kure namwe mu bukurikirane, kuko ubutumwa bugomba kugera kure, kuko Yesu azaza nta muntu ufite icyo kwireguza. Tugeze kuri episode ya 11, n'ubutumwa bwitwa ngo abantu birengagiza urubanza, bw'abantu birengagiza urubanza. Turebe ubutumwa bwiza uko bwanditswe na Matayo mu bice byaho 23,
ku murongo waho wa 14 titre ivuga ngo Yesu aburira abafarisayo n'abanditsi. Yesu aburira abafarisayo n'abanditsi. Tusome mwebwe banditsi n'abafarisayo mwandyarya mwe muzabona ishyano kuko murya ingo z'abapfakazi kandi muzakomeza kuvuga amasengesho y'urudaca muryaryo. Nicyo gituma muzacirwaho iteka riruta ayandi. Reka dusubiremo mwebwe banditsi n'abafarisayo mwandyarya mwe muzabona ishyano kuko murya ingo z'abapfakazi kandi mugakomeza kuvuga amasengesho y'urudaca mu buryarya. Nicyo gituma muzacirwaho iteka riruta ayandi. Iri ni ijambo ry'Imana rijyanye n'ubu butumwa, ariko nimunyemere tubanze dusenga Imana. Dusenga Imana tuyishime mu isengesho kandi tunayisabe. Turayishimira kubwo ijambo n'ubutumwa yabashije kuduha. Mbibutse ko ibi bintu mbaha atari byo navukanye, si ubuhanga bundimo, si n'ubuvumbuzi buba muri njye, ahubwo n'ubutumwa buturuka ku Mana impa ikugira ngo mbwire abantu bayo. Tugiye gusenga rero dushima Imana kandi tuyisabe kugira ngo ishyigikire muri uyu mwanya, kuko tutari kumwe n'Imana na didimanga ntago nabona ikintu mvuga. Imana ifite ubushobozi, Imana ifite ubutware. Turagushimye mu izina rya Yesu Kristo w'i Nazareti. Tugushimiye ko uri muzima kandi ukaba uri mwiza, uriho kandi uzahoraho iteka. Tugushimiye ineza yawe itagibura kuri twe. Tugushimiye uburinzi warinze igihugu cyacu karinda isi, warinze abantu bawe abakijijwe n'abadakijijwe, warinze abari hafi ndetse na kure, warindiye abantu mu ngorane zitandukanye. Ariko mu burinzi bwawe ujye uduha, ujye utugenera ibyo kurya no kwambara, ukatugenera n'ibidutungira ubugingo. Aka kanya rero niwe wemeye ko ubu butumwa butangwa, ariko dusabye umusada n'inkunga ituruka hera. Marayika w'Umwami Imana yururuke tubane kandi akomeze ashyigikira iki gikorwa cy'uyu murimo. Ukomeze wamamare kandi ukirwe hejuru. Mwana w'umuntu ntakaboneke mu maso y'abantu, ahubwo Uwiteka ajye bari wuboneka. Ubu butumwa bw'amamare bugere kure, abantu bahinduke kandi bahindukire, hanyuma bibi by'igiciro n'icyubahiro mu maso yawe. Ugucira bugufi ujye umugarura, kandi umuntu wese uguciriye bugufi ujye umugirira imbabazi. Ndasenze kugira ngo ubu butumwa bukigikire, kandi nanjye uri kubuvuga nshyigikire mu izina rya Yesu. Amena. Ego, tumaze gusoma ijambo ry'Imana, hanyuma nababwiye ko ari ubutumwa bwitwa ngo abantu birengagiza urubanza. Ubutumwa bw'abirengagiza urubanza. Ibyo ukora byose mbese umenye ko urubanza rukurindiriye. Ibyo ukora byose umenye ko urubanza rukurindiriye. Mu byo turimo byose tuzirikane urubanza. Niki Imana yashakaga kutubwira muri ubu butumwa? Yego, mu nzira tunyuramo tujye twibuka ko hari urubanza rwo ku munsi w'imperuka. Mu buzima tubayemo tubeho dushake kubaho, dutere imbere, tuvuge ubutumwa, duhanure, dukore umurimo. Ariko urubanza tujye twibuka ko urubanza ruzabaho. Yego, inaha haba inkiko, haba n'amategeko umuntu agenderaho, hakabaho no kuyica, hakabaho n'ibihano, kandi ibihano bitandukana bitewe n'ikosa umuntu yakoze. Ariko narinje kubabwira ngo ntabwo abana b'abantu ari bo bafunga bonyine, nta nubwo abantu ari bo bagira ibihano gusa, ntabwo abantu ari bo bababazwa n'ibyo babakoreye gusa. Iyi Mana nayo irahana, kandi iyi Mana igira urubanza. Mu ijuru hari urukiko rw'ikirenga. Kandi uva mbabwire, mbazaniye ubutumwa buvuga ngo ibyo ukora byose umenye ko urubanza rukurindiriye. Yego, inaha ushobora kwerekana ibimenyetso bikuburanira, ukerekana ko utari umunyamakosa, ugashaka abagabo b'ibigoryi nka kumwe bibiri ivuga, ukirenganura bikemera, ugatsinda wari gutsindwa. Ariko nje kukubwira ngo urukiko rukuru rw'ijuru, nje kukubwira ngo ntago uzababeshya, ntago Imana tuzayibeshya,
ntago Imana tuzayijijisha, ntago Imana tuzahangana nayo, ibyo dukora byose biri turi ku birenge byayo, ngo ku rutare rw'umukara, ngo mu agashishi k'umukara, ngo mu ijoro ry'umukara, ngo Imana ibasha kureba ku gashishi. Ntago mbizi nimba n'agashishi kare ku itara wewe washa kubireba. Ariko ngo mu ijoro ry'umukara, ku rutare rw'umukara, agashishi k'umukara, ngo Uwiteka abasha kukareba. Rero nagira ngo mbwire abakozi b'Imana, tumaze gusoma ijambo Yesu yavuze, ngo yari ari kubwira abantu bitwa abafarisayo, akubwira ngo mwandyarya mwe z'abafarisayo, abafarisayo n'abanditsi, arimo kuvugana n'abafarisayo ndetse ngo ngo n'abanditsi, abafarisayo n'abanditsi nibo yabwiraga, ariko yari ari kubarega yuko barya ingo z'abapfakazi, ubwo niryo kosa bari bakoze. Ariko ntago ngenje kukubwira wene ngo hari urugo wariye rw'umupfakazi, ahubwo hari byinshi bizadushyira mu rubanza. Arangije aravuga ngo mwandyarya mwe z'abanditsi n'abafarisayo, aravuga ngo kuko mwariye ingo z'abapfakazi, arababwira ngo mwebwe ngo nzabacira urubanza ngo rurutu rw'abantu bose. Mureke mbabwire, urubanza Imana izacira pasiteri ntago ari rwizacira mudugudu, nigere kuri pasiteri zamukanyaga kurushaho. Urubanza Imana izacira bishop ntago ari rwo izacira umuyobozi w'akarere. Iri urubanza Imana izacira umupagani rutandukanye n'urwizacira umukirisitu. Muri make ishobora gushyiramo imiyaga mu bakirisitu, ariko nigera mu bayobozi iza intamiyaga izashyiramo. Izashyiramo imiyaga ku bantu tubwiriza, kubo tubwiriza, ariko twebwe abavuga butumwa nitugeraho izadukanyaga. Mureke mbabwire, aba bafarisayo impamvu yabibabwiraga ngo bari abantu ngo bazi kuvuga amategeko mu kanwa, bakayabwira abafarisayo bene wabo, ariko ku mitima ntiyahabaga. Bari indyarya zikomeye ngo bayambaraga bakayandika ku myenda, ngo amategeko bayashyiraga ku bikuta by'inzu zayo, ngo bayashyiraga no ku miryango, ndavuga amategeko, ngo hanyuma ubundi bakikoreza abantu ibyo batikorera. Babwira abantu kwiyiriza ubusa ariko bo ntibabwiyirize, bakabwira abantu kudasambana kandi bamaze kubivamo, bakabwira abantu ngo bihane ubujura kandi ari ibisuma, hanyuma Imana ngo ibarebye ngo ibone ukuntu amategeko bafite ari ayo mu gatuza no mu bikuta by'amazu no ku nkingi z'amazu yabo, ngo no ku miryango. Irababwira ngo mwabafarisayo mwe, mwandyarya mwe, mwabanyamategeko mwe, ngo mwebwe nzabacira urubanza rurutu rw'abandi. Hanyuma ndabwira abavuga butumwa bagenzi banjye, nanjye nibwira nihereyeho, kuko mu bantu bazajya mu rubanza ntago ruzarobanura. Ndakurahiye, urubanza umuntu wese ruramureba, umuntu gusa urubanza rutareba umuntu utazacirwaho n'iteka n'umuntu wabanye na Kristo kandi akagendera mu mategeko, akayavuga akayashyira no mu bikorwa. Hanyuma rero aravuga ngo nzabacira urubanza rurutu rw'abandi. Hanyuma rero iyi Bibiliya twafashe bakozi b'Imana, iyi Bibiliya twafashe tukavuga ko turi abakozi b'Imana, hanyuma tukabishyira mu kanwa, abantu bose bakaba batuzi ko turi ba mutumishi, barakuzi kuri evangeliste runaka, barabizi kuri evangeliste internationali, barabizi kuri bishop. Hari igihe mwimanikaho amanyenyeri rero y'ubu bishop n'ubushumba, mukagira ngo muri kwigirira neza. Izina ryonyine wambaye nk'umwambaro naryo nutari byaza umusaruro uzabizira. Hanyuma rero mwa bakozi b'Imana mwe, abantu bashinzwe kuyobora ibyiciro bitandukanye mu nzu y'Imana, abantu Imana yahaye amategeko n'amabwiriza, abo yihereye ibisate by'amabuye by'amategeko, mukabijanjura mukabimena, nimwongere kujya kwa kuwiteka ibindi. Nagira ngo mbabwire ngo Imana niza twebwe izatuzirika, izadukanyaga kurusha abandi. Reka nkubwire, urubanza Imana izacira umusambanyi wo hanze ntabwo ari rwizacira umusambanyi wo mu rusengero, wowe nikugeraho izagukubira inshuro nyinshi. Ngo mwandyarya mwe z'abafarisayo n'abanditsi, ngo mwebwe ngo kuko mwariye ingo z'abapfakazi, oya mwebwe si ukurya ingo z'abapfakazi gusa, mufite amanyanga n'amakosa menshi, ngo ariko ngo nijya kuducira urubanza, izaca urubanza ngo rutu rw'abandi. Hanyuma urubanza rurahari, umva, nicaye kuri iyi kamera ndi kubabwiriza, ariko njye nicara nze ko urubanza ruhari. Nawe namwe mu bantu mwicara imbere ya za kamera, bakozi b'Imana, urubanza rurabarindiriye.
amakuru yitwa urubanza. Mu byo ukora byose umenye ko urubanza rukurindiriye. Reka nkubwire, natangiye mbibabwira. Umuntu akora ikosa agashaka ibimenyetso bimurenganura, yajya mu rukiko akarenganurwa. Ariko ndashaka kukubwira ngo umugabo witwa Kirisito, dore yesitaye za kamera mu kirere aho tugenda hose. Nimureba nk'ubu wenda muri hari ahantu haba kamera, hari naho zitaba. Muri make mu bantu b'abanyabyaha igihugu gishobora gufata, burya bafata bake, kuko hari ahandi za kamera zitari. Ariko kamera y'Imana, kamera y'Imana, burya kamera y'Imana iba mu ngo zanyu. Ibyo mukorera abayaya biri kuri kamera, ibyo mukorera abagabo biri kuri kamera, ibyo mukorera abagore biri kuri kamera, ibyo mukorera abantu mu kazi biri muri kamera, za ruswa mwirirwa mwaka abantu biri kuri kamera, abo muhohotera mukabirukanisha mu kazi biri muri kamera, bwa butsiko bwanyu mugira bumeze nk'imifungo y'ibijumba y'ijana biri muri kamera, muri abagambanyi za nama mukorera mu mahoteli z'ubugome biri muri kamera. Mureke mbabwire, kamera y'Imana irahari. Iyo uteze ugiye gusambana, Imana iba yabifashe muri kamera. Abantu waroze bose n'uburozi wabarogesheje, ikamera yarabifashe. Ba bantu ujye uhimbira ukababeshyera mwicaye ukabavuga, do burya kamera yarabifashe. Iyo unyonyombye ukajya mu rugo rw'umugabo mugenzi ujya kumusambanyiriza umugore, burya Imana byose yarabifashe. Iyo uhanya amasiri n'abandi bagabo kajya gusambana, Imana iba iri kubizuminga kuri kamera. Yego, mujye muza muri kamera muvuge ko muri abakozi b'Imana birangire, ariko kamera ntago umva. Imana ifite kamera. Ibyo wakoreye mu gihugu urimo, Imana yarabikameye. Ibyo wakoze wambutse umupaka, Imana yarabikameye. Ibyo mupangira ku matelefone, Imana iraba kamera. Bwa busambanyi bwanyu bwo kuri telefone, Imana yarabukameye. Kamera y'Imana irahari. Yego. Ibintu byose dukorera mu maso y'Imana bigaragara nk'ibyambaye ubusa. Tuzarokoka, ariko kamera y'Imana ntago tuzayirokoka. Kamera irahari. Kamera irahari. Ntago ari ngombwa ko twigira beza. Umuntu wese wafashwe na kamera, Imana yabitse amavideo. Ibyo ukora byose umenye ko urubanza rukurindiriye, nibwo butumwa ashaka kubagezaho uyu munsi. Kandi mureke mbabwire, uru rubanza ntawe ruzacaho. Buri wese, nimba hari umuntu utajya urenganya n'Uwiteka, nimba hari umunyakuri ubaho muri iyi si n'Uwiteka, nimba hari umuntu utazaguhimbira n'Uwiteka. Ntazakugereka, Uwiteka si nk'abantu birirwa bakwicayeho, Uwiteka si abantu bakuvuga baguhohotera. Ibintu byose yarabifashe biri kuri kamera. Ku munsi w'urubanza kamera z'Uwiteka zizafunguka. Umuntu azibona ari kunyonyomba, ari gusambana, abantu muzibona. Nubwo polisi itabimenye ko ari wowe byaturutseho, nubwo nta pingu bakwambitse, nubwo nta gereza wicayemo, nubwo batagukatiye, burya bicana. Abicanye mwese kamera yarabafashe, abicana kamera zirabafata. Wamufungishije nta wubireba, ariko kamera yarabifashe. Wamugambaniye nta wubibona, ariko kamera irabibitse. Kamera yarabibitse. Kamera y'Uwiteka. Umenye ko urubanza rukurindiriye. Urubanza ruraturindiriye. Ariko ngo nigera kubitwa abafarisayo n'abanditsi, izabigirizaho nkana ngo kuko bica amategeko kandi bayazi. Yego, urubanza rero rurahari. Ikintu kibabaje n'ukuntu abantu babayeho mu buzima wagira ngo nta rubanza bazakubita. N'urubanza rurindiriye ikibumbano cyose cy'intoki z'Imana. Nta muntu utazahagarara imbere y'urwo rubanza. Kandi umuntu uzaducira urubanza ni umwe, ni Kirisitu. Niyo mpamvu tukiri muri ubu buzima mujye mwituriza, urubanza ruraturindiriye. Kandi reka mbabwire, ubushize nababwiye ko nta murongo w'abayobozi uzaba uhari, ibyubahiro tuzabisigaha ngo abantu ngo barahitinze ngo nabahatari ngo barabwire. Reka da, nta murongo w'abahitinga uzaba uhari, nta murongo w'abatazwi, twese tuzakora umurongo umwe. Ni umurongo umwe.
ibyo kuvuga ngo wagenze imisozi myinshi, ibyo kuvuga ngo ufite urusengero ngo rwa miliyari magana ngahe, ibyo kuvuga ngo ufite abakirisitu magana miliyoni birakureba. Twese ni umurongo umwe. Urubanza rero ruraturindiriye. Urubanza. Ariko iyo abantu bari bazi ko urubanza ruhari, hari ibyaha bakira, hari ukuntu basabana imbabazi, hari amagambo batavuga, hari udutsiko batakicaramo, hari ibintu bakiranura hakiri kare, ntago bakirwanirira, hari ibyo bakemura uyu mugabo ataraza, kuko urubanza rurahari. Urubanza. Hanyuma uririmbe uzi ko urubanza rukurindiriye. Muririmbye uri muri korali. Ujye uririmba uzi ko urubanza ruhari. Ubwo Imana yashatse kukubwira ngo ujye uririmba mu kuri no mu mwuka. Nimba uri umuririmbyi uririmbira Imana, witwa umuririmbyi koko uririmbira Imana. Hoya, ntago ari ngombwa ko abantu baduha amanota, ni nayo yayo nta bikombe bajya baduha byo kuririmba, nta n'umushahara bigeze babapangira mwabaririmbyi mwe, ariko ngo ujye uririmba uzi ko urubanza rukurindiriye. Nuririmba uzi ko urubanza rukurindiriye, uzaririmba mu kuri no mu mwuka, uzabana amahoro n'abo muririmbana, ntabwo agaguru kamwe kazaba muri korali ngo akandi kazabe mu byaha. Uzagoma muri korali uririmbe, kuko urubanza ntawe ruzanyuraho. Ubu butumwa Imana ijya kubumpa rero, nagiye kwigisha ahantu, ngiye kwigisha ahantu bashyiramo indirimbo, ikorasi. Hanyuma njyewe nari namaze kwirebera nyine Imana hari ibintu yari yanyeretse, ndabireba ikajya inyerekamo abasambanyi, ikambwira ngo doruriya yakuyemo inda, ikanyereka ngo doruriya teretana nuriya, ibinyereka ndi ku ruhimbi ngeze aho hantu bashyizemo ikorasi, ntawasigaye, bose barabyinnye baritaratsa buzura imyuka, dore ko umwuka abasambanyi buzura ntago njya nemera ko ari wo. Noneho nicaye ndavuga nti ibi ni ibiki? Ni gute umuntu ashira amanga akabyinira ku ruhimbi kuriya bingana kuriya, kandi Imana imurega biriya? Naho Imana rero yahise impa ubu butumwa irambwira ngo ujye ubabwira ngo babyine ariko bibuke ko hari urubanza. Babyine ariko bazi ko urubanza rugere gute, rubarindiriye. Bivuga ngo nta kintu Imana biyitwaye. Hari igihe abantu bibwira ko bababaje Imana, ariko Imana ifite ikintu yabikiye buri wese. Ntabwo ibihano biraza. Hari igihe mwicara mukavuga ngo Imana yahannye umuntu. Hoya, ntabwo ari ibihano. Ni icyo gihano se Imana yaguhukira ina? Ni icyo kukujyana muri gereza n'abakiranutsi se ko bafungwa? Ni icyo kugutera inzara se wakubwira abubaha Imana bayifite? Ni ibyago n'amakuba wakubwira abayemera bayabamo? Hari ikintu Imana yabikiye abantu bayigomera. Aba ikintu Imana yabikiye abanzi bayo ku munsi w'imperuka. Numuriro utazima. Kandi ikindi yabikiye abantu bayubaha. Burya niyo mpamvu mubona barasonza, baba mu kaga, baba mu byago, baba mu makuba, ukagira ngo ni Imana yabo ntibaze. Ariko ikintu izabahembe ikavuga iti ndabahembye. N'ubugingo buhoraho. Burya niyo mpamvu njye mbabwira ngo inaha nta bihembo bihaba. Ngo Imana yaramuhembye muha imodoka, hanyuma uyifite se utarakoreye Imana yo yayimuheraga iki? Imana yamuhembye umugore mwiza, imuhemba umugabo mwiza, hanyuma se abafite abagabo beza badasenga bo bari bakoze iki? Nta gihembo inaha kihaba. Ahubwo biriya ni Imana ibiri kubidufashamo kugira ngo tubinaha iduhe ibyo kwifashisha. Ngo wishushanye uzi ko urubanza rukurindiriye. Abantu baze kwishushanya. Baze kwishushanya. Ariko mw'abantu naho abantu batatumenye ngo bamenye ibyo twirirwamo n'ibyo tubamo n'ibyo twabayemo. Ariko ngo abantu bishushanye bazi ko urubanza ruhari. Kandi nababwiye ko mu gihe cy'urubanza kamera y'ibyo umuntu yakoze bizahita biza. Abantu bishushanye bazi ko urubanza ruhari. Wirengagize imiburo ariko uzi ko urubanza ruhari. Yego.
mujye mwirengagiza ibyo tubabwiriza, mwirengagize iby'Imana yadutumye kuri mwebwe, do bijye binyura ahangaha, bihingukira ahangaha, mujye mubitesha agaciro, mubifate nk'ibinuka, n'abo yatumye byose mujugunye, ariko umenye ko uzirengagiza ibyo tuvuga Imana yadutumye, ariko urubanza ntuzirengagize. Mu rubanza ntago uzaburebera abantu ku rutugu. Ku munsi w'urubanza nta gasuzuguro uzagaragaza, ntago uzaburi gupinga, nta bwibone. Ku munsi w'urubanza uri kureba umworere pfiriya, ka gasuzuguro mugira nakina. Kwa gutesha agaciro ijambo, kwa gutesha agaciro abakozi, kwa gutesha agaciro ubutumwa, mubikorera inaha, ni ukuri nimubikore. Ariko ku munsi w'urubanza ntago uzarebera abantu ku rutugu, uzaba ufite uwo mutima, uzaba uri kuborena umworera imbere yawe. Mwirengagize ubutumwa, mwirengagize iyi miburo, mwirengagize ibyo mwumva, mwirengagize ijambo, mwirengagize iby'Imana iri kuvuga, muvunire ibiti mu matwi. Ariko ku rubanza ntago uzirengagize urubanza. Mu rubanza Imana yambwiye ko nta muntu uzaba uri kumwe nawe. Hari abantu rero, hari abantu bazi ko bazajyana n'abandi mu rubanza. Inaha ngaha hari abaguherekeza, uba uri kumwe n'uwo muhanganye. Ariko hari ahantu ntago uzakusha umushumba wakuyoboye ngo umukushe umujyane mu rubanza ngo dore niwe washutse. Icyo kintu mukizirikane, uzagenda uri wenyine. Uwo bishop n'uwo pasiteri, uwo muvugabutumwa n'uwo muhanuzi, uzagutuburira ukagomera Imana, ntago uzamukurubana ngo ubwire Imana ngo dore n'uyu washutse. Mu rubanza ibyo ntago bizaba bihari. Mu rubanza ntago uzajyana mama wawe mu rubanza ngo azagufashe kuburana. Mu rubanza ntuzajyana umugabo. Mu rubanza ntuzajyana umugabo, nta nubwo uzajyana umugore. Mu rubanza ntuzajyana umuturanyi. Mu rubanza nta mwavo kuzabuhari, nta amometere. Ngo urashaka umumetere ukaze ngo umuhe ibihumbi magana, mu rubanza nta bametere bazaba bahari, ibyo abametere bizaba byarangiye. Nta bagushinjura bazaba bahari. Inaha usanga abantu bafite abamugaragiye. Hari iterime igikoreshwa ngo ndakwemera. Abakwemera mu rubanza ntibazaba bahari nabo, nibura ngo bazakuburanire. Mu rubanza umuntu azagenda ari wenyine. Hanyuma ntararenga hano, ndakwinginze, ahantu uzajya ntawe muri kumwe uhitondere. Aha hantu tuzajya nta bantu tujyanye, mu bugingo bwawe no mu buzima bwawe wijya kwinjizamo abantu. Shaka Imana bigishoboka ko ibonwa, uyiyoboza inzira, uyigisha inama. Kuko nibakuyobya, nakubwiye ko utazayibwira ngo barakuyobeje. Ibinyoma biyobya abantu birahari, ariko n'ukuri kuyobora abandi kurahari. Mu rubanza uzagenda uri wenyine, haba bodyguard uzaba ufite, n'abazicara ngo bumve urubanza rwawe, ibyo ntibizaba bihari, ni wowe wenyine uzaba uhari. Ahantu uzajya wenyine rero, cungiriza mu bugingo bwawe. Nibiguca ngo uhamagare yaguhamagaye, uyibwire ngo birakomeye ndengera. Ikintu bita intwaro z'abantu zishyire hasi. Sengera mukozi wima, imbaraga ndumva zashize. Gusengera abandi si icyaha, ariko wige kwisengera. Aba bashuka ngo barabasengera, nabo ubwabo ntibishoboye. Mwige gusenga Imana, mwigerereyo, kandi yabahaye kubishobora gusenga, nawe izabigushoboza. Ahantu uzajya mutari kumwe n'umuntu, uhitegura uri wenyine. Mwige gukizwa, mwige gusenga, mumenye ikintu Imana ikunda, mumenye n'ibyo Imana yanga, mumenye ikiri ku mutima w'Imana, mumenye ibiyinezeza, mumenye n'ibiyibabaza. Yego, nta muyobozi uzaba uhari, nta mubyeyi wawe uzaba uhari, nta kwisobanura, nta no kwiregura. Kuri uyu munsi w'urubanza nta kwisobanura bizabaho, ngo nta no kwiregura, nta kwisobanura, nta no kwiregura. Oya, ku munsi w'urubanza nta kwisobanura ngo kuzabaho, nta no kwiregura ngo bizabaho. Ku munsi w'urubanza, yego, hari igihe urukiko rwanzura ibintu, rwamara kwanzura bikaba ngombwa ko wongera kurwandikira kugira ngo bongere babisubiremo. Ariko mu ijuru nta kwiregura, nta no kwisobanura. Hanyuma nagira ngo mbabwire ngo imbuto weze nizo uzarya. Yego,
imbuto weze nizo zarya. Ibyo kumva ngo ijuru ngo twaremewe kuzajya mu ijuru. Cyokora sha dufite abantu batworohereza nuko nta juru bagera bari kuzaritumariramo. Twaremewe kabisa. Umva sinanze ko tubanayo ni rinini. Ariko abantu bishyize mu myanya y'intebe bazicaramo mu ijuru. Kandi burya ijuru ntago uzarimenya ari uko warigezemo, uzaryumva ukiririmo. Ni wumva ijuru utarifite uri muri ubu buzima ujye umenya ngo ntirihari, hanyuma utangire kurishaka. Amahirwe dufite ni uko impande itaravuga. Turashimira Imana ko ikomeje kwihangana. Niyo mahirwe dufite. Burya yampanuka yagukubise ejo bundi ikurangiza ukagenda wari kuba ugiye nabi. Burya igihe wanyereraga ugakubita umutwe kuri ku makaro ariko ukagenda ukagaruka. Nihabwe cyubahiro kutagiye. Nanjye ndayishimiye ko mutitankubitiye aha hepfo. Hanyuma tegura ibyiherezo ryawe. Hari igihe bizahwaniramo bigutunguye, hari igihe uzakubita umutwe ku makaro uhita urangira burundu kandi utabiteganyije. Hanyuma ugendane y'amanyanga, ugendane y'amafuti, ugendane y'amakosa. Hanyuma Imana ishimwe ko itarahaguruka. Ariko nubwo mbivuze wenda saa munani iri buhaguruke, ahubwo tunganya ibidatunganyije. Nanjye kandi mbitunganye. Imbuto wera rero nizo uzarya. Yandirimba yanjye ivuga ngo nitumara kwambuka yoro. Uzi ko muyiririmba ukajya ngo izo mbuto nizo mwateyeyo. Izo mbuto ugomba kuziterera inaha ukazazirira hariya. Nimba warateye intobo sinaha uzajya kurya amaronji mu ijuru. Ntibishoboka, izo utera nizo uzasarura. Kandi ntawe uterera undi, witonde. Nta budehe buba mu ijuru. Muze duhingira ubudehe. Kera hari ibyo njyaga numva ngo ni uguhingira ubudehe, bakazana ikigage bakacyuzuza mu kibindi kinini n'imiheha nk'igihumbi, barangiza bakaza bagahingira umuntu mu kanya gato ngo ni ubudehe, hanyuma bakanywa bagataha. Nta budehe mu nzu y'Imana, buri wese afite isuka yahingije. Imbuto rero weze nizo uzarya nyine. Nitumara kwambuka Yorodani tuzicara dusoroma imbuto tuzazirya nta kibazo dufite kuko tuzaba twarazi. Ni ukuri pe, nuzikorera nimba hari umugabo uhemba. Iyo mugabo iyo wamukoreye araguhemba. Nuzikorera nizo uzarya. Ariko nta mbuto z'ubuntu zihari. Nta n'uwaguhingiye, nta muntu ujya uhingira undi. Mureke mbabwire, mfite abana batanu. Nzahingira ya minerivare, mpingira y'ibirayi, mpingira y'imyenda n'ibindi bakeneye bari muri ubu buzima. Ariko ntago nzahingira, ntago nzabahingira izo bazarira mu ijuru, nibo bazazihingira. Nubona wa musheri wawe uwagukoye zira miliyoni akakubwira ati ndagukunda, akagutangaho byinshi, mukaba mumaranye iriya myaka, ntashobora kuguhingira. Azihingira nubwo kwemera ntazakugabanyirizaho. Nabonye ahantu umuntu adakorera undi, ni hariya hantu. Nubwo kwemera azajya kugabanyiriza ku note, ariko ntazakugabanyiriza ku mbuto. Iza wera ni uzuzarya. Mva data we, cyagiye mwatamikanye kado, muratamikana wo kabyara n'agafanta nyine uhita umuha kabizo. Ariko nimba hari ibintu mutazahana, ni ikintu bita imbuto. Ibintu by'ubusheri bizarangirira inaha mu ijuru. Nta bashari bariyo. Hari uwavuze ati ikintu kimbabaza mu ijuru ngo ni uko tutazongera gushaka. Cyakora mukunde gushaka bikarenga, ni ukuri kose. Ukicara ukumva yuko ibi by'ubushye tuzabagirwa ntabwo bizaba biguhagije, ukuntu Imana izaducurangira ntibizaguhaza, uti iyaba nibura mu ijuru hazabaye abagore n'abagabo. Impamvu mubivuga ni uko muri iki kibiri. Ariko nugererwa ubuntu bwo kugerayo, Imana ikagucurangira. Nta hantu bihuriye n'umugore mwabanye, nta naho bihuriye n'umugabo mwaba. Imana ishimwe. Rero izo wera nizo zarirayo. Ikindi, iki kurimo nicyo kizakwica cyangwa kikagukiza. Ubundi kiri mu muntu nicyo kimukiza cyangwa kimwica. Burya iki kurimo sinkizi, nanjye ikindimo ntacyuzi, ariko iki kurimo butuvugana nicyo gishobora kugukiza cyangwa kikakwica bitewe n'icyo nikikurimo. Ntabwo imbere yawe hari ikizagukiza, nta nubwo imbere yawe hari ikizakwica. Ikigukiza n'ikikwica kiri muri wowe, muragendana. Hanyuma rero ndashaka gusoreza ku mugabo w'umunyabwenge ubundusha w'umunyacyubahiro wambaraga kuruta uko twambara, witwaga ngo Salomo. Salomo mva ukuntu ngo byagenze.
Salomo kugendera mu modoka nziza yabigutanzemo. Abagore beza kandi benshi yarabagutanze, wowe wemerewe gushaka umwe. Amazu meza Salomo ngo yayabagamo, yayagutanzemo. Ubusitani bwiza na jaride nziza Salomo ngo yarabifite. Ibyo kurya ngo yarabigutanze, yarabifite uyu mugabo. Ngo yagiraga ibirori mwe, wowe ugira anniversaire rimwe mu mwaka uzabazi, we yahoranaga ibirori. Yahoranaga ibirori kuko yari umwami, urumva nta naho muhuriye. Salomo yari afite icyubahiro, ngo abantu bafite icyubahiro ngo barahitinze, yari agifite, vuga ngo yari agifite. Icyawe ni pirate, icyanjye ni pirate, kucyo yari afite. Ngo yarambaraga, ngo turambara, yarambaraga. Niwe muntu Bibiliya ivuga ko yambaraga. Ariko umva amagambo Salomo yavuze. Yaravuze ati rero iby'isi byose ni ubusa. Reka nkubwire. Uko wunguka ubwenge bwinshi ni nako wunguka umuruho. Tinge ndi umunyabwenge isi yose mbese ndi umuvumbuzi ndi umushakazi ndi umushakashatsi ndi umuhatari. Ari kuko inaha ikikubwira ukuntu ari habi, uko wunguka ubwenge bukaba bwinshi ni nako wunguka n'umuruho wo kubushaka. Ntabwo ushobora kugira ubwenge bwinshi butavanzemo n'umuruho mwinshi. Niyo mpamvu uzumva ngo imitsi yaturitse ngo yapfuye. Ubundi se udatekereza cyane yabaturitswe imitsi n'ibiki? Umuntu wiberaho na mudugudu atamuhamagara, akiberaho yirira imvange ze, no mu muryango we nta umwitayeho, yajya guturika imitsi yo mu mutwe yatekereje ibiki? Uko wunguka ubwenge ni nako wunguka umuruho. Umva ikindi. Uko wunguka icyubahiro niko wunguka abanzi. Uko wunguka icyubahiro ntundebera. Kera ntaramenyekana hari abanzi nagiraga bangana namwe. Munkuye hese. Munkuye he ko nabaga mu gipangu niberaga ni mu gipangu da ko niberaga mu miyenzi yo kwa Petero, ko narinzwe n'abana n'abo duturanye muri ayo manegeka. Nta stress nyine, buri wese arwana n'ibyahware. Ariko uko wunguka icyubahiro niko wunguka abaguhiga n'abanzi. Ibyinaha byose ni umuruho. Zajya wishima ngo haleluya, Imana yari yarambwiye icyubahiro none yarakimpa kivanze n'ababisha n'abagome n'abaguhiga n'abagambanyi. Uko uzamuka niko abanzi baba benshi. Uko wunguka inote, ukunguka inote nyinshi, uko ugira menshi ni nako uzagira abaguhiga bashaka kuyaryaho. Hari abazayarya bagujyanye muri gereza, hari abashaka kuyarya bakunize, hari abashaka kuyarya baje. Ni ibintu byinshi, urumva ibintu byose ni iki? Ni umuruho. Hanyuma ubu butumwa bwitwaga ngo ibyo ukora byose umenye ko urubanza rukurindiriye. Ndumva shoreje hano, ariko mwene data urubanza rurahari. Ese ibyo ukora byose wibuka ko ruhari? Wari waribagiwe. Sinzi uwabashutse ngo iyo umuntu amaze gupfa biba byashize. Iyaba umuntu yapfaga bigashira ntacyo byari bitwaye. Ariko nje kukubwira ngo ntago bishira, ntago bishira. Iyo upfuye se birashira? Ubonye umuntu yigiriye mu gitaka akagenda akaborerayo atagitekereza minerivare, atagitekereza ay'inzu, atagitekereza y'ibishingwe, atagitekereza ngo ayirondo y'umutekano, atagitekereza ati kuri 20 nzajya kudivorusa, atagitekereza umugore atubone intaha arambaza ayarasiyo, atagitekereza abantu ubu noneho bagiye kutwaka ya minerivare, atagitekereza abamuvuga, atagitekereza ibimuhiga. Inaha hari imiruho myinshi. Iyaba umuntu yagendaga akaruhukira Rusororo cyangwa n'ahandi hose bikarangira ko ntago bizarangira. Mureke mbabwire, abasilamu bajya bavuga ngo ni umunsi witwa ngo ku munsi wa yaumulikiyama. Murabizi ko nanjye nari husi nariko. Yorumva ko mbizi. Umunsi wa yaumulikiyama ni umunsi mubi. Ngo ni umuriro uzagutwika nturangire. Njyewe rero reka nkubwire, mubi umva reka njye nitinyira umuriro. Nitinyira umuriro, buryo utinya umuriro utinya kuzawujyamo ukirinda. Umuntu yatinya muri gereza aririnda,
burya kujyayo zira ubusa uba ufite n'amahirwe ariko ikuzimu nta uzarenganirayo uzajyayo hakwiriye umuntu wese ngo uzajyayo azavuga ngo mana y'amahoro ngo ntacyo tankoreye kandi ngo uzajya mu ijuru nawe azagenda ngo aruhuke avuga turampembye mureke mbabwire Imana idukunda kubi ndimo ndasoza Imana iremo umuntu ntiyamuremeye ikuzimu ntiyamuremeye umuriro ntago yamuremeye umuruho Imana iremo umwana w'umuntu yamuremeye kwirira imbuto zo muri Edeni akarya datega atatagangaye mureke mbabwire ntago yari yaraturemeye kwiyuha kuya ntago yari yaraturemeye kubyara tubabaye ntago yari yaturemeye uyu muruho twicayemo ntago Imana yaturemeye amarira ntago yaturemeye umuru abantu niba bawishakiye to Imana n'umweru hari abantu ngo bajya bigumura ku mana mubonye wo mwigumura nawe yaraduhimya turaho tutagera aturaho tutagera naho batega indege ntiwagerayo nabonye umukiri udaturanye n'abantu ariko bana nguhaye icyubahiro mana nabonye umuntu udaturanye n'abantu ubundi umukire wese ahava akagera ariko aturana n'abantu kuko nta muntu utura mu gihugu cyawe wenyine nikuzimu baraturana ahantu hose abantu muri gereza abantu baraturana niyo uri umukire ubuturanyemo n'abakene ariko ufite umuturanye ariko nabonye umuntu utura utuyahiwe mureke mbabwiye Imana iremo umuntu yamuremye mukunda nabantu mwinubira imana mukayinubira kwera ibibazo murimo ntuzongere kuyinubira ntago imana igeze igira uruhare mukumera gutyo kwawe n'ukuri pe imana yaremye umuntu irangije mushyira muri Edeni imushyiriramo imbuto z'amoko yose nusonze uje ugenda uce wirire ariko iramubwira iti do kiriya giti ntuzagikoreho namwe imana hari ibiti yaberetse kudakoraho ubuse n'ugikuzimo koko uzabeshyera imana ntiyakweretse ahurira utandavuye imana ntiyatweretse aho dushaka gukoresha amaboko y'intoki zacu tutabaye abeskoro ibitwica n'ibidukiza ntiyabitweretse nurimbuka ni wowe uzaba ubyihitiyemo n'ugikuzimo ni wowe uzaba warabyihitiyemo nta rubanza imana ifite reba imyaka 50 maze uri umusambanye imana itaguca umutwe so kugira ngo uzajye mu ijuru wihane ureba amanyanga n'amafoti n'amakosa yose dukora ariko Imana ntiduhwanye na moto dutambutse so kugira ngo tuzajye mu ijuru Imana iremo umuntu idashaka kwaruha iremo umuntu idashaka kwagorwa Imana iremo umuntu idashaka kwazabaho nabi imushyira muri Edeni imuha ibyo kurya datagangaye atarimo kwitaba amaguru atari kwipfumura intoki atari gutagangara nkuko twatagangaye ariko umuntu yivana muri Edeni akugita Imana yagize ite yamubujije ibyo Imana ikubuza biri imbere yawe irabikubuza inyuze mu bakozi batandukanye Imana yihamagariye ibyikubuza nubireke kugira ngo uzabone ubugingo Imana ifite ubutware Imana ifite ubushobozi Imana y'imbaraga nyinshi Imana ibabarirwa ikibagirwa Imana itari nk'umuntu Imana idateze kuba umuntu umutunzi w'imbabazi Imana igira neza tugushimiye iyi message tugushimiye ubu butumwa sifa kwa Mungu turagushimye turagushimye mana turagushimye uradukunda ukunda abagabo ukunda abagore ukunda abakozi bawe batandukanye ukunda bo wahamagaye ukunda bakijijwe ukunda batarakizwa ukunda umuntu wiremeye ukamuzana muri iyi si uramukunda ukamukurikirana niyo mpamvu muhimvura mu gihe cyo kuyibona ukamuha izuba mu gihe cyo kurishaka umuhamazi yo kunywa mu gihe cy'inyota ntacyo utakoze kuri twe uri uwo kubahwa mana ntago ndabona imvura y'abasenga ngo abadasenguye ibime iyivuguye twese turayibona habwa icyubahiro kubwo uwo mutima ufite habwa icyubahiro kubwo uwo mutima habwa icyubahiro kubwo uwo mutima habwe icyubahiro ntawe umeze nkawe mana reka ngira icyo nkwisabira umaze kudutumaho ukoresheje ijambo ryawe kugira ngo tuzabone igihugu kugira ngo tuzarage ubwami ubu butumwa mana ndasenze kugira ngo bugere ku muntu wese uhindukira umuhindukirire ufata ingamba umusayidire ubu butumwa mana nibuzahura abakozi bawe bugere kubashumba bugere kuba pasiteri bugere kuba bishopu bugere kuba hanuzi bugere kuba vuga butumwa bugere kuba ririmba
mujyi bugere ku bakristo bugere mu mahanga bugere mu bazungu bugere mu birabura bugere muri iki gihugu ndakwinginze ndabigusabye mana kugira ngo bukarabye kandi busige ndetse bwambike twese hamwe tuzabane mu gihugu habwe icyubahiro rero kudushyigikiye kuvuga kandi ukabutwitayeho cyubahiro n'ikibitwa ni mu izina rya Yesu amen hanyuma mbifurije amahirwe masa yo kubana neza n'Imana kandi yo kwita ku iherezo ryanyu nimero zanjye za telefone ni 0785 462 686 amahoro y'Imana nabane namwe amen.